avuga mu karere k'ibiyaga bigari ku mipaka y'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bamwe mu bakora ubucuruzi buciriritse bari nubira icyemezo cyo kubabuza kugigoma kubera indwara ya Ebola iriyo mugenzi wacu Claude Ganza munyamagana araduha ibindi kuri iyi nkuru Naje mu gitondo kare nageze hano saa moya tujya ku murongo ngo tugiye kwambuka ariko kwagiye kugira ngo twambuke ati nimusubireyo nimusubireyo nta muntu numwe Aba n'abaturage twasanze ari ikivunge ku mupaka muto wa Paulo rumenyerewe nka petite barriere bamwe bahagaragara mu igorofa ry'isoko mpuza mipaka batumbira abandi bari ku mirongo imbere yabo hari abapolisi basaba abantu kubanza kujya ku mirongo bakagenda bari kura bake bake bagakomeza berekeza ku biro bishinzwe binjira n'abasohoka ari naho hafatirwa gikemezo cyo kuri ku muntu agakomeza cyangwa bakamusubizayo umva bamwe mu baganire n'ijwi rya Amerika tubasanze ku mupaka muto mu masaha ya saa 5 za mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tugeze kugera kuri ramurongo ndi kureba hariya ndahagaze bakubwira ngo iki bavuze ngo dusubire inyuma kubera iki kubera ngo ikarita ngo yakazi nimbugiye ngo mufite akazi ngo ufite ikofite ikarita niko nazo dufite badusubize inyuma abandi kubona bambukana abari kwerekana amakarita y'akazi abana bakongomani abanyarwanda bari kwambuka babemereye imbere mu gitondo ariko umugabo babafungiye bose wigeze ugera kuri ramurongo bakagusubiza inyuma je mvuye huko negeze nigoma mu gitondo eh wewe wambutse mu gitondo byagenze bite wambuka nta ngorane wagize mpaye jeto ariko ntabwo ariko bose bagiye bambuka none nasimbutse nabandi basimbutse bagize wari wagiye gukora iki Ndiyo mugore wanjye yabyariyeho niwe neneje kumuha neneje kuruta udufaranga ngo njye kumuhahira none bigenze bite mbara tugaruye muri aba babujijwe kwambuka harimo n'abameze nk'uyu musaza njyewe ndi umubazi hano mu Rwanda nabaze ntabwo bigeze bavuga yuko nenda byibuze tutaribuze kwambuka inyama ziragenda ngenda sigara kandi ninjye ukwiye kujya kuzicuruza ntabwo wari wazanye nazo kare nazanye nazo banzubiza inyuma njyewe inyama zirambuka zambutswa nandi zamutswe n'umukarani batwikorerera hanyuma bakubwira ngo icyo nge barambira ngo nindegereze ngo baraza kuduha umwanya wo kwambuka hari saa ngapi icyo gihe mwageze hari saa 2:10 ntabwo urongera kwasubira ngo basabe gutambuka bumve maze kubasaba injure ebyiri iyi ni ya gatatu barimo kukubwira ngo bari kumbwira ngo nimbe ndegereje zingana gute inyama wambuke ntambukije ibiro 300 urabicuruza bigashira buri munsi ndabicuruza bigashira nenge ebyiri kugeza mu masaha ya saa 7 abantu bari bakiri benshi bagitegereje kureba niba amaherezo baza kwemererwa kwambuka hari abanyekongo twaganiriye bakimara kwinjira mu Rwanda ariko baravuga ko ibintu byahindutse kuko barimo kumara igihe kirekire ku mirongo twagiye ku mirongo mu museke twayobewe icyabaye twahababariye cyane pe twasaba ko bareka tugakomeza kwambuka uko byari bisanzwe abantu badatesekeye ku mirongo iwacu muri Kongo ni imirongo igera iriya aha mu Rwanda naho nuko mbese ntibyoroshye barimo kugenzura bikomeye kuva saa 12 ndi ku murongo none nambutse saa 5 hafi n'igice nyamuneka mugerageze mudufashe kuko turagowe reba twasize impinja kuva mu gitondo kugeza amasaha uku gutinda ku mirongo ariko ministre w'ubuzima Dr Diane Gashumba yari yabikomojeho mu kiganiro yahaye abanyamakuru ku itariki ya mbere zo kukweza bivuga muri aya magambo utwuma dupima umuriro utambutse wese ubu noneho tugiye no kongeramo imbaraga abantu batonda umurongo bajye binjira neza ejo nabyo mutazabibona mukavuga ngo ariko abantu barimo gutinda ku mupaka reka batinde bariko bapimwa nta muntu uduca muri humwe mu biganiro inzego zitandukanye zahaye abatuye umujyi wa Gisenyi kuri uyu wa kabiri Colonel Muhizi Pascal yobora ingabo zo mu turere dutatu turimo na Karubavu yavuze ko kubuza abaturage kugigoma biri mu nyungu zabo ubwabo turababuza kujyayo kubera ko hari indwara y'icyorezo indwara kirimbu ziruta sida indwara irusha imbunda zikomeye zose mubyumve muri ubwo buryo uzibeshya n'agacanganijo bya bindi mucoracoro hari ababikora kandi bagakoreshwa n'abantu bakomeye inzego z'umutekano twamaze guhabwa amabwiriza yuko nta n'imbere bigomba gutambuka aha ngaha usibye n'inka cyangwa se n'ihene umuntu we n'ikindi kintu navuze n'urundi rwego ushobora kwibeshya ukanyura ariko ushobora no gufatwa umuyobozi w'akarere Karubavu Gilbert Habyarimana yasabye abaturage guhindura imyumvire bakirinda gushakira imibereho hatari ubuzima Ebola igomba kurindwa n'umwana igomba kurindwa n'umusore igomba kurindwa n'umugabo n'umugore twese tugafatanya kugira ngo turinde yuko iki cyorezo cyazinjira hano iwacu ushobora gushaka guharanira gukorera ibihumbi bibiri ku munsi ariko ukiyica ugahara ubuzima bwawe ugatesha ubuzima umuryango wawe ndetse natwe twese ukaduhungabanya cyangwa se tukagura ubuzima bwacu si ngombwa kujyayo udafite ikintu gifatika
Hagati aho Minisitiri w'Ubuzima w'u Rwanda Dr Diane Gashumba na mugenzi we Pierre Kangudi Ambayo uyoboye by'agateganyo Minisiteri y'Ubuzima ya Congo bagiranye ibiganiro hagamijwe kureba uko ibihugu byombi byahuza imbaraga mu kurwanya icyorezo cya Ebola. Bari kumwe n'inzobere zitandukanye z'ibihugu byombi mu by'ubuzima. Nubwo ibiganiro bagiranye nyuma yo gusura imipaka yombi byabereye mu muhezo, Minisiteri y'Ubuzima ya Congo yari yamaze kuvuga ko nyuma yo kwirebera uko guhangana na Ebola birimo gukorwa, abaminisitiri bombi bagombaga kujya inama ku bikenewe bazashyikiriza ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS. Claude Ganza, Munyamagana, mu burengerazuba bw'u Rwanda, ku bwa Radio Ijwi ry'Amerika.